Nimba warasomye ibitabo byinshi bitandukanye bivuga ku mitekerereze ya muntu cyangwa se psychology, ushobora kuba warahuye n'izina Anna Freud. Ese Anna Freud ni muntu ki? Ndabasuje kandi mbaye ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Umugisha twahariye amateka ya bamwe mu bahanga, cyane cyane abahanga mu by'imitekerereze ya muntu cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe muri rusange. Uyu munsi rero tugiye kureba amateka ya Anna Freud. Yabakusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi queer psychologist by ikaze. Anna Freud yakoze byinshi cyane birenze kuba umwana w'umushakashatsi uzwi cyane mu bijyanye n'ubumenyamuntu mu by'imitekerereze psychology, uzwi nka Freud Sigmund. Uyu Anna yabaye umwe mu bahanga bakomeye cyane mu by'ubumenyamuntu bazwi cyane ku isi yose. Azwi cyane nk'umwe washinze inyigisho za psychanalyse ku bana. Nubwo se Sigmund Freud yagiye agaragaza ko abana badashobora gukorerwa iyi psychanalyse. Iyi psychanalyse ikaba ari ubuvuzi bukoreshwa cyane bwibanda cyane ku hahiseho umuntu. Gusa n'ubundi uyu Anna nawe yiziraga cyane ko psychanalyse itarikwiye ku bana bari munsi y'imyaka itandatu, aho yatekerezaga ko bashobora gufashwa n'izindi nzira. Ariko n'ubundi yakomeje gukoresha psychanalyse bana b'ingeri zose uko se yabigenzaga. Anna rero yanakomeje akazi ka se Sigmund Freud twagarutseho cyane no mu biganiro byatambutse. Anashakisha ibyiciro bitandukanye by'ubwirinzi umubiri ukoresha kugira ngo wirinde ubwoba. Ibi ngibi bikaba bizwi nka defense mechanism. Mu gihe Sigmund Freud yavugaga ku buryo bwinshi bw'ubwirinzi, umukobwa we Anna Freud ni we wahaye ubusobanuro bunoze kandi bwagutse uburyo bw'ubwirinzi mu gitabo cye yise The Ego and the Mechanism of Defense. Iki yacyanditse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na gatandatu. Umwe muri ubu buryo bw'ubwirinzi nko guhakana, guhishira cyangwa se gukumira bwamamaye cyane mu buryo bukoreshwa cyane mu buzima busanzwe bwa muntu bwa buri munsi. Anna Freud azwi cyane nk'umwe mu batanze ibitekerezo bikomeye cyane ku myitwarire ya ego cyangwa se njyewe, uburyo bw'ubwirinzi nyine nk'uko twabibonye defense mechanism, ndetse yanashyizeho inyigisho za psychanalyse ku bana. Nk'uko nabivuze, uyu Anna Freud yavutse ku itariki ya gatatu Ukuboza 1895 i Vienna muri Autriche, hanyuma apfa ku itariki ya cyenda Ukwakira 1982 i Londres mu Bwongereza. Mu buzima bwe bwo mu buto, umwana muto mu bana batandatu ba Sigmund Freud, Anna yari inshuti magara cyane ya se. Ntiyari afite umubano mwiza na mama we, kandi bivugwa ko yari afitanye umubano utari mwiza n'ubundi na basaza be ndetse n'abavandimwe be muri rusange. Uyu Anna yize mu ishuri ryigenga, ariko nyuma yavuze ko atigeze ahakura ubumenyi bwinshi. Uburezi bwe ndetse n'ubumenyi bwe bwakomotse cyane ku nyigisho za se ndetse n'inshuti za se n'abo bakoranaga. Ku mwuga wa Anna, nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye, Anna Freud yakoze nk'umwarimu w'abana batoya maze atangira guhindura bimwe mu bihangano bya se mu Kidage. Ibingibi byamuteye inyota cyane yo kwinjira mu bumenyamuntu mu by'imitekerereze ku bana ndetse na psychanalyse nyine nk'uko twabibonye haruguru. Nubwo yakomerewe cyane n'ibitekerezo bya se, ntiyigeze amuguma mu kwaha. Imirimo ye bwite yagurishije ibitekerezo bya se, ariko inazana ibitekerezo bishya mu kwigisha abana psychanalyse. Nubwo Anna Freud atigeze abona impamyabumenyi ihanitse, imirimo ye mu bijyanye na psychanalyse ndetse no mu bumenyamuntu bw'abana yamuhaye izina rikomeye cyane mu mwuga we w'ubumenyamuntu ku bijyanye n'imitekerereze. Yatangiye gukorera abana psychanalyse mu gihumbi kimwe magana cyenda makumyabiri na gatatu i Vienne muri Autriche, maze nyuma yaje kuba umuyobozi w'ihuriro ry'abigisha psychanalyse i Vienne. Mu gihe yari i Vienne yagize uruhare rukomeye cyane kuri Erik Erikson, nawe tuzababwira ibye mu biganiro byacu bitaha. Ukomeje guteza imbere urwego rwa psychanalyse n'imyitwarire ya ego cyangwa se njyewe.
1938 ane yahuye n'ibibazo by'ubutegetsi bwa Hitler maze ahungira I Londres hamwe na se. Mu gihe 1941 yashinze ikigo cya Hampstead Nursery hamwe na Dorothy Bellingham. Iri vuriro ryibandaga kuri gahunda yo gukoresha psychanalyse ndetse n'urugo rw'abana batagira kivurira. Ibyo yakuriye muri iri vuriro byamuhaye igitekerezo cyo kwandika ibitabo bitatu ikizwe nka Young Children in Wartime yacyanditse mu gihe cy'1942 naho kizwe nka Infants Without Families yacyanditse mu gihe cy'1943 hanyuma na War and Children acyandika mu gihe cy'1943 nyuma yaho Hampstead Nursery ifunze mu gihe cy'1945 Anna Fred yashinze Hampstead Child Therapy Course and Clinic maze aba umuyobozi wayo kuva mu gihe cy'1952 kugeza apfuye mu gihe cy'1982 Nimugana ku musozo reka turebere hamwe uruhare rwa Anna Fred mu bumenyamuntu mu by'imitekerereze Anna Fred yashinze urwego rwa psychanalyse ku bana kandi imirimo ye yagize uruhare rukomeye cyane mu kumenya byinshi ku bumenyamuntu mu by'imitekerereze ku bana ndetse kandi yanatekereje ku buryo butandukanye bwo kuvura abana Anna Fred yagaragaje ko ibimenyetso by'abana bitandukanye n'iby'abantu bakuze yanatanze ibisobanuro bisobanutse cyane ku buryo ego cyangwa se jyewe yirinda mu gitabo cye twabonye kizwi nka The Ego and the Mechanism of Defense iki akaba yaracyanditse mu gihe cy'1936 ngayo nguko rero ayo niyo mateka ya Anna Fred muri make ni mu kiganiro Psychology for Better Life mu gishe twari amateka ya bamwe mu bahanga mu by'imitekerereze cyangwa se ubuzima bwo mutwe muri rusange niba wabikunze kura like kura subscribe kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubana ndetse tugishyiraho video ujye uhita uyibona ushobora kuba ushaka kuvugana n'inzobere byaba mu buzima bwo mutwe cyangwa se mu mibanire watwandikira cyangwa se ukaduhamagara unyuze kuri adresse tuba twaratanze aho munsi hanyuma dufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo dukomeze kwaguka ndetse nabo babimenye ikiganiro cyacu cyo nakagaruka Ciao, ciao.